Bakunzi bacu bakunzi baca no kuri Ganza ukuri tsinda twongere tubasuhuze aho muri hose ndetse n'abari mu Rwanda mwese tubasuhuze kandi twishimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu ikiganiro cica channel zose uko ari 3 zacu kuri Ganza kuri tsinda kuri Ganza Shekina byose turacishaho kuri iki kiganiro turi kuganira rero tugiye kuganira ku kibazo hanini kigendanye ni ibibazo bya Kango na Kibira harimwe ababuranye bati kuri urubanza bamwe bati baratsinzwe kubera impamvu zinizo turi buganira tubwira neza ishusho yuko ibintu byagenze ndetse twanumvise ko ihora habona yagiye mu rukiko ariko ngo ajyanwa mu rukiko bisa naho ari ukujyanwa mu buryo butunguranye niba twabyita ariko sinzi niba twabyita gushimuta umuntu uko gushimusa umuntu araburirwa irengero ariko niho kuvuga niho kumujyana umutunguye umwavoka ntabizi ntagize gute ariko byiza no bigeze mu rukiko umucamanza aravuga ati bigenze gutya kuva akubahiriza icyemezo cy'umuburanyi igihe cyose avuga ati ntabwo nkeneye umwunganizi rero turaza kureba uko byagenze hora habona uri kuregwa inyandiko mpimbano hari ikindi cyakiyongereye maze kugira ngo birenge ibyo hora habona ari kuburana ari kumwe n'umudamu wa Theo ni teoriya wo mu Bavu TV ariko we akaba yararekuye Imana ishimwe twabishimiye Imana yabikoze kugira ngo bashe kujya kwantorotona abo bana tukaba tunanasaba yuko ihora habona nawe afite abana benshi yagombye ko bari kujya gufasha afite umuryango bibuke ko nawe ahwara ari mu buhungiro inzu ye zarasenywe n'iki urumva ubwo buzima arimo bubi cyane abayeho nabi abana babayeho nabi kuko harugwa ari mu ikode n'ibiki byose kandi bagombye kuba ari gukarata ashakira abo bana yagombye kuba ari hasi hirengagije byose kuko kira kibazo cya Kangondo kirenga icyo kubi cya Kangondo kikabikinde narababwiye ngo turamutse twese tugiye muri detail cyangwa se tugiye kureba ijisho rihorerwa irindi cyangwa se Imana iramutse iguye ije mu isi none ahanga ikareba mwese mu mujye muri gereza abasigara ni bakeya ndababwiza ukuri kora habona nawe yaho kugira ngo yirwa durudum yagombye gutaha bashikama n'abandi rega dufite abantu benshi bafunze reka rero tugerageze tuganire n'uyu musaza twumve atubwire uko ibintu bimeze cyane cyane bishingiye kuri urubanza rw'uno mugabo uko rumeze ndetse turaza no kuzuza ko nigeze kumva hari ikintu kigeze kubaho bari abantu ngo bageze ngo ari no wagishatse kugerageza kwiyahura cyangwa se wiyahuye sizo ko naho kantu kigeze kunca muji umuntu uza mu gutwi nako turaza kumva kwino ariko tunanarebe n'agahinda n'akababaro aba bantu bafite ari nabambajije bati amateka ubundi ya Kangondo nayahe amateka ya Kangondo ni ese bantu baturutse mu ijuru birohaho bahageze bate baciye ishyamba bagenze gute kugira ngo bagire aho ngaho turagenda tubireba hari n'abagendaga bavuga ngo Kangondo ngo bashatse ngo niba ngo ari ukujya bataba amafaranga ngo batajya ngo muri Uganda ngo batajya muri FDLR n'ibindi byose turaganira n'umusaza wamenyerewe hamaze imyaka myinshi bakunzi bacu rero twagerageje kugira ngo dushake umuvandimwe wa ihora habona Jean Dodier ngira ngo murabizi uko urubanza rwe rumeze uko yafashwe twagiye tubibagezaho ariko tukaba twari twumvise uyu munsi ko ashobora kuba yageze imbere y'umucamanza niba yageze imbere y'umucamanza cyangwa se yageregewe urukiko akajya kuburana ngo kuburana no kuvuga ngo umucamanza niwe uzemeza niba azakomeza gufungwa by'agateganyo cyangwa se azamanuka amageragere cyangwa se ari kurwa by'agateganyo ariko ibintu bitabaye kuri polisi ntawamenya uko ibintu bimeze ubu umucamanza niwe uzagena uko ibintu bimeze ukurikije uko urubanza rwa rumeze uyu munsi rero tukaba tuvuga tutireka tuganire na mukuru we usa naho abari gukurikirana ibye cyangwa se abari kumureberera uko bimeze twumve ko niba yabashije kugera ku rukiko reka tuguhe ikaze murakoze cyane mumeze mute ni iki gihe mu Rwanda hari ibibazo byinshi namwe muba muri mu bibazo noneho bitoroshye musa naho muri mu buhungiro turi mu buhungiro tumaze imyaka 3 nyine ko ikibi kitamenyerwa ariko turi kubw'impuhwe z'Imana nyine nuko baho kubw'impuhwe z'Imana birakomeye cyane ntago byoroshye ngira ngo aba bantu bari muri bantu bo muri Kangondo bari baravuze bati twe twitegereje kuzaburana mpaka tubonye ingurane yacu ntibabashe kuba bajya muri ya midugudu bubakiwe cyangwa se ama etage bubakiwe ahubwo tuzakomeza duhangane ku ruhande rumwe bihemeza ko batsinzwe ndetse ko ngiye ntajya nemera ko umuntu
biriya bintu ntabwo mbifata, ngiye mbifata nk'ibintu bya politike uko mbibona, ntabwo ngiye mbifata nk'uko umuntu yatsinzweho ko kandi ari umutungo we, umutungo ntavogerwa ariko akamburwa umutungo we ku mugaragaro. Si ukubagumura kuko n'ubundi niba ari ukugumura ngira ngo mwaragumutse, ibyo byanyu twabimenye muvuga ibibazo byanyu, ariko ngiye niko mbibona kuko hari uburyo twebwe tubiteganya nk'ishyaka, tuba tubiteganya yuko umuntu ku mutungo we yagombye kubona umutungo we, ingurane agahabwa ingurane nyayo, mbega nk'uko itegeko nshinga ribivuga, gutura aho umuntu ashaka, umuntu ntayitirwemo aho atura. Ntekereza ko ariko itegeko nshinga n'ubu ngubu kuvuga aho umuntu agomba gutura ntabwo agomba guteganyirizwa. Niba umushoramari yaraje akaba aje gushora imari akabahereza ati dore amafaranga ni ingurane uswati, mukaba mwarumvikanye muti niba uje kuhashora, niba ari amangazine, niba ari ama etage, zubaka hasi tujye hejuru cyangwa zubaka hejuru tujye hasi, natwe tuba abashoramari b'ubutaka bwacu. Twari turi rero kuri dosiye ya Ihora Habona Jean de Dieu murumuna wawe, ubu bihagaze bite? murakoze cyane. Ejo nibwo twari twamusuye, ni ukuvuga ni ejo ku itariki 16 ejo kuwa kabiri twashoboye kubona nawe. Twasabye nyiri uburenganzira turatakamba tubona baramuduhaye nawe, ariko mu by'ukuri tubwiraga ko kuri dosiye yavuye hariya kuri parike nta tariki bari bashyizeho yo kujya kuburana mu rukiko. Ubwo ni ukuvuga ko we yamaze kuva mu bugenzacyaha muri polisi cyangwa se muri RIB, ajya RIB imuregera parike, ijya kuri parike. Ubwo parike nayo imaze kumuregerera mutumiza akabazwa, yamara kubazwa ikaregera urukiko. Yego. Noneho mu gitondo saa 3:04 n'umuntu yamamaza yavuze ati uzi ko murumuna wawe wagiye kujya mu rukiko. n'umutima n'amatse aba bantu bakora ibintu gutyo batunguranye, impamvu irimo ni Yesu kugira ngo bagende bagire ibyo bamuhizeza gutyo gake gake, ugasanga bimugoye tutazi n'uko byagenze. ubwo nibwo navuye mu byo nari ndimo tutajya ku rukiko. ageze nsanga nawe yahageze arahari, barimo barabaza abandi ubundi baramugeraho. mpita mpamagara umwunganizi mu mategeko, nawe avuga ko ibyo nawe umutungo atarabizi kandi ko no muri dosiye yiwe atarashobora kurebamo. n'ikindi kandi na wa undi mufatanyacyaha wiwe uriya bamushinjaga ngo yahaye iyo SMS, nawe twari tutaraganira nawe ngo tumenye ngo bimeze bite. nawe ubwo ntabwo yari yageze ku rukiko? ntabwo yaje umva ntabwo yari abizi. muri ayo masaha saa 3 uhita utungura umunyarwandakazi bimeze gutya na gutya, abona uko ayiruka gutyo biragoye. ubuzima turimo biragoye. birumvikana. ubwo nibwo naravuganye n'umwunganizi rero aravuga ati rero hariya hantu yitonde kugira icyo avuga, ko ushobora gusanga dosiye yo hari ibindi bamugeretseho bindi bitari bisanzwe, bitari biriya bisanzwe. kuko niba batunguye umuntu gutyo kandi bazi ko afite umwunganizi, hariya kuri parike akaba umwunganizi bari bajyanye kwa kane cy'umuntu gishize bari bari kumwe, noneho bakamutunga buryo bashaka kumutwara wenyine. ashobora kuba hari ibindi bintu bishobora kuba bigeretsemo. yansaba kubanza nkareba muri dosiye, nkabanza nkamenya neza bihagaze bite. rero turavugana bati uyu munsi ntaburane, ahubwo asabe igihe cyo kuburana. tugira amahirwe rero arabisaba, ubampaye kuwa 3 w'icyumweru gitaha. ubwo yasabye umucamanza mwemera ko azaburana mu cyumweru gitaha wa 3? kuba mubanye se uriburanira cyangwa ufite umwunganizi? ati mfite umwunganizi ariko ntiyabonetse mu mpereza igihe kizaburaniraho. niba yamushyize kwa 3 cyumweru gitaha rero nibwo azaburana. mu by'ukuri bibona bigoye cyane n'umuntu ajya kumara ibyumweru biga hafi ukwezi afungiye hariya. ubabona ari ikintu kigize burya hari ibyo ntekerezaho. iyo ubona ubufatanyacyaha ntabwo akagiriye abayazana nyine w'ikibazo,
we ababwije ukuri ko ibintu ari we wabyikoreye barangiza bakamurekura ariko we akaba arimo yarasigayemo, ibyo tubyibazaho twabonye ikibazo cyabyo. ariko se mufite amakuru neza koko ari iyo dosiye n'ubundi akiriho, wenda ku mugani bataba barongeyemo ibindi cyangwa babe barazanyemo bimwe bamuhamagarizaga mbere yagendaga yitaba? Iyo dosiye itaraboneka rero bayishyishye bw'amaso, ni ukuvuga ngo dushingiye kuri bya bindi uko umwunganizi we urabona uko babajijwe mu bugenzacyaha, uko ubugenzacyaha n'ubundi bwaregeye parike dosiye bufite, ni ukuvuga ngo ibyo bari babajijweho ni ibyerekeranye n'iyo nyandiko mpimbano gusa. Ni iriya nyandiko mpimbano n'ubundi bamubajije uriya munsi yo ari muri parike, iyo bamubashijeho, ariko urabona ko ubundi kugira icyo twagize impungenge zikomeye cyane ni uko gutungurana gutyo kandi bazi ko afite umwunganizi, niho twatekereza bati hashobora kuba hari ibindi bishobora kuba baramugeretseho bindi atari biriya byonyine. Kandi urabona biriya byonyine by'impapuro mpimbano, uriya bari kumwe we yemeye icyaha bisabira n'imbabazi, baramurekura arataha. Ariko ukibaza se warahabona we arimo arazira iki? Ruriya rupapuro biriya byonyine bagira SMS niyo ari kuzira cyangwa hari ikindi kindi, ariko kubera ko nyine umuntu ashobora kureba muri ya dosiye ngo ayirebemo neza, urumva n'ubundi twarihanganye, reka twihangane icyumweru gisigaye ntagende anyuzemo amaso muri iyo dosiye arebe uko imeze, nasanga ari biriya nyine bikirimo by'impapuro mpimbano, na kuwa gatatu mu ibazwa ry'iwe nibwo tuzamenya ngo bimeze bite. Ariko mu by'ukuri ubona ari ikibazo, iyo n'umuryango wo kumeze, abana kwiga bameze nk'aho ubona bacitse intege, kubera ko papa niba batwaraga ku ishuri akajya kubacyura. Ese ubundi ihora habona nyuma wenda yuko wabona akazi ako atwarira cyuma, hari akandi kazi ubu yari yarabashije kubona ku buryo abasha gutunga umuryango kuriya? Urabona ibi bintu byacu twaguyemo byabaye nk'ibintu byo guhungabana, byihungabana kubera ngo arabona abantu atwara, ibyo biragoye n'akazi kabo kameze nk'ako kapfuye, wari ukuvuga ngo ni rimwe na rimwe, ariko burya n'ibyo ngibyo burya ari mu bana be, nabyo burya abana bakamubona, nibura bagira ku ka morali bati turabona umubyeyi, turafite umubyeyi turi kumwe nawe, mu gitondo turajyanye ku ishuri, imvugo yaje kuducyura, burya n'abana ubwabo usanga bafite morali bishimye, ugasanga urugo rurishimye. Ariko mu by'ukuri ubu ugasanga abana barijimye, nta byishimo, ntaki, asanga ari ikibazo. Iyo mbireba rero mbona biba biteye agahinda, ariko nareba n'ubundi uburyo afunzwemo rero nabyo ugasanga ari ikibazo, ari ibintu byo gutura Uwiteka wenyine akaruzagira icyo akora, iyo koko twizeye ko Imana izamurenganura, kuko Imana burya imenya izakarengane zayo. Ingoyi z'akarengane byo Imana izageraho izazica. Akarengane kari muri iki gihugu ngira ngo ni kenshi cyane, ibyo byose ngira ngo mbere y'uko biriya bibazo bya Kangondo biza, ntekereza ko mbere yaho nta bibazo nk'ibi ngibi abaturage baho bakundaga guhura nabyo. Hariya twari dutuye muri Kangondo, bari abaturage nyine basanzwe b'igihugu, dukora inshingano z'ubahiriza, kujya utuye uri iwawe, mu by'ukuri ko burya hari ukuntu uteganya umushinga ejo hazaza ukahategura neza, iyo wagize muri ukabona ugeze ku nzozi zawe n'ubu utagejeje ku ijana, ariko ukabona abana bariga neza kandi ukabashyira mu ishuri ushaka bakiga neza, bakambara bakarya, ukabona baratuje, burya nta munezero utungo. Uba ari umunezero mwiza cyane. Ari umunezero mwiza, n'umuryango wishimye kandi wishimira ku byo wagezeho, burya aba ari byiza cyane. Yewe ntabwo biba byoroshye, nyine ni urugamba mu rugamba. Ubu abageze se Kangondo, wenda abageze hariya bimuriwe za Busanza, ubu bo bameze bate? Ibya Busanza ntabwo
ntabyinjiramo cyane usibye ko amakuru nyine dufite nayo ni ibibazo ariko ntabwo wigeze umenya hari umudamu wigeze yiyahura yigeze yiyahura kubera ubuzima nyine bari bamushyizemo ariyahura umuntu wagiye hariya abishaka urabona uburyo ejo bundi rafite ejo bari bakoze hariya basenye ejo bundi abantu bagiye hariya ari nko kwiyahura bose hari umudamu wiyahuye ikigihe baramutesha muvana mu kagozi ariko yahise anahibuka yahise ahava ajya kwikodeshereza hanze abona nta buzima buhari n'uvuganye n'abantu bahari usanga nabo nyine ari ikibazo gikomeye cyane ni ya mabura kindi uwo mudamu yariyahuye bamukuramo ntabwo iyo nkuru yigeze imenyekana ntabwo byabaye ibanga ryabo ariko twe twarabimenye ntacyo tuba kutamenya yahise ava muri ya mudugudu nyine ajya kwikodeshereza hanze n'abariyo ubwabo nta mutekano bafite kuko bafite ingeza zibagendaho ku buryo babonye bahagaze muri batatu bahita baza kumva ibyo muri kuganira ariko hari abariyo batuyeyo nyine ubwo ngubwo nyine bumva ko nta kibazo bitewe n'uburyo bari gukorana wenda na sisiteme ihabajyana hari abari bari muri sisiteme abari muri sisiteme rero nibo baba bagenda babacantege hariya amakuru mfite ni uko ubu ngubu harimo n'amacakubiri abagiye ejo bundi n'abasanzweyo ubanga bagiye ejo bundi ngo bagiye ni ibyigomeke kuri leta muri ko bitwariye noneho abagiyeyo mbere ntabumviye ariko abagiye ejo bundi ni ibyigomeke ku buryo usanga hari amwe amacakubiri abiri nyine no kumvikana ngo ari ikibazo ariko ibyo nyine ni amakuru baba batubwira ntabwo nagezeyo ntabwo n'amakuru umuntu avuze ubwo ni amakuru ya radiyo runwa muri rusange reka tuyite gutyo tuvuge ko ari byo cyangwa se atari byo birashoboka ariko kuva warayumvise gutyo nawe yavuze nk'uko wayumvise ariko niyo uhuye nabo uhita ubona n'abakababaro bafite ntabwo kababaro uwo ari we wese ubyumva reka nkubwire icya mbere niba abantu barabanje kuvuga bati ntabwo tuzava ahangaha mu isambu yacu bakahava inzu za mbere bamaze kuzisenya abana bakabona babasenyeraho ababyeyi bakabona babasenyeraho abakecuru n'abasaza bakabona babasenyeraho ntabwo bavuyeho ngo kuko babishatse bavuyeho kuko basenye kubera ko babasenyeye ibyabo nuko bangaza yo kwangara nyine bagateka twangarire hariya ibyo rero ndumva nta wakwirwa tugisha impaka ngo bagiye ngo barishimye cyangwa bagiye bishimye burya ahantu ujyanye ibyishimo ni uko uba wahagurutse neza ukagenda neza ku bushake bwawe ibyo ndumva nta wakwirwa bijyaho impaka ngo abone yumve ko hari igihuha kiri mu ibyo cyangwa isi ibyo ngibyo cyakora uwagiye abishaka akaba yaranagiye mbere uwo nguwo aragize kandi mu gihe abantu bavuga ati twagiye tutabishaka aho ngaho ubwo byo birumvikana nta byishimo bihari ikindi kandi hariya hari abavuga bati twe twahabaga nibura umuntu ashobora kuba afite nk'arambika agafuka k'igikoni si n'agafuka hari n'abari bafite ngo n'uturimo bagahinga imbwija bagahinga ibiki byose bakaba babona utuboga aho ngaho hariya ni mu ma etaje nta hantu bazarambika agafuka nta hantu baza no kwituma nubwo bavuga ngo hariya hitwaga muri banya ariko hariya nawe numva ko ari ugufata urugendo cyangwa se iki kuko hari abajyayo bagiye batweka ati dore uko ubuzima bumeze aha ngaha numva rero ibyo byose nta muntu wabura kuvuga yuko koko ubuzima bwariya bukomeye hari abari bafite utuzu bakodesha izo ntazo bafite kandi nanone n'uwashingiraga ku mirimo ibingi nta mirimo iriho imirimo yo ntayo reka mu nzego reka mubwire burya kuba iwawe no kuba iw'abandi kandi hataguhaye biratandukanye ni ukuvuga ngo hari ukuntu abantu bari barubatse inzu zabo ufite inzu yawe y'ibyumba bine ukavuga ati abana b'abakobwa bafite shambure yabo abahungu shambure yabo ababyeyi shambure yabo babonye n'umusitani bamuryamisha noneho ugatungurwa n'uko iyo nzu ya buryo yazanaga n'umuryango wa buryo wari ubayeho neza gutyo noneho bagiye gutuza muri shamburete si byo se bagwaye shamburete ufite wa muryango ungana kwa kundi urumva iyo wageze ejo twari turi kumwe tuganira n'umusaza nawe yageze yaragaruka kubera abana yari afite abandi nta kuntu najya ku bana abakobwa banjye ni inkumi mfite abana b'abasore uburyo umwana yageze mu wa kane segonderi w'umusore wari umusore ntabwo nta
kuntu umwana umusore yabona mushiki we avuye muri dushe akeneye kujya niba abasohoke bajye hanze kugira mushiki abone uko yambara agira gute. Byose aba ari ibibazo bigora umuryango. Birumvikana. Iyo uganiriye nabo nyine ngo twaraganira avuga ati rwose nanjye iyo nzu yawe nayibarekeye kugira ngo ntabare umuryango wanjye ngo naje kwikodesha. Urumva ari ikibazo n'ubu bareba n'ubuzima turimo bwa kino gihe buri hano mu Rwanda nta kazi kariho, nta mikorere ihari. Kugira ngo uzane amafaranga kujya gukodesha inzu ugasanga n'ubundi nabyo ni urugamba rukomeye. Impamvu badushyize mu kantu k'agatebo gateye ubwoba utamenya nyine ubukode ni ikibazo. Ariko nyine tugomba kuba tubaye tukabaho nabi ariko tugomba kubaho. Hari abantu rero bajya bibaza ubundi wenda batabumva bati nkariya batamenya amateka ya hariya Kangondo ya mbere n'iya kabiri bamenye bati ubundi hari ahantu abahatuye cyangwa bari kwimurwa ku ngufu. Ubundi amateka yaho hariya ameze gute? Amateka ya Kangondo hariya nkanjye ubwanjye abantu bahatuye ni abantu baturutse ku kwezi baraza barahimena, ni abantu bakavukire, ni abaturutse hirya no hino bajya gutema ishyamba. Muri make hari ahantu hatuwe gute ko tubona ari na kure y'umujyi ugereranyije wenda twebwe iyo tubara umujyi reka nihereho. Sibyo? Ubundi hariya yewe muri Kangondo ya kabiri nageze muri 2001. 2001 ubwo hashize imyaka 21. Nageze muri 2001. Naragiye ngura ikibanza ndubaka. Icyo gihe hariya Nyarutarama bavuga hariya atanasurwa cyane. Hariya Nyarutarama hari akiri ibihuru muri 2001 ndabyumva cyane ariko hariya ari mu bihuru rwose hariya hari ama etaje hari make cyane ashoboka. Ubu nibwo nahatuye naraguze ndatura. N'abandi uko nagiye niko n'abandi bagiye bazi. Ubwo hari nabo wajyanagayo baje kugusura bati hari no reka tuhagure turebe. Yabona ubwiza bwawe cyangwa se yabona atuye gutyo ndahamukundisha nabakaza gatura. Kandi hari kure y'umujyi kuko twebwe twabaraga umujyi ubundi abantu babara umujyi reference yabo buriya ni hariya mu mujyi Mateus. Iyo bari kuvuga ngo ni hehe ugereranyije no mu mujyi kuko abundi abantu bakora akazi hano ahanini bakura amaramuko cyane. Ni Nyabugogo ni mu mujyi ni hehe yo mu mujyi uzareba abantu ariko urebye hariya hari kure y'umujyi. Hariya hari kure y'umujyi usibye ko iterambere ryihuse nyine rikahabasanga rikadusanga nta bisi zahabaga. Ubwo bisi twatega bisi ya Kimirongo. Uragera ku Gishushu ukagenda n'amaguru. Icyo gihe rigi yaciye ntayabagamo. Nubwo twatega Kimirongo ukagera ku Gishushu ukagenda n'amaguru. Urumva ko icyo gihe hari gucyara ukabisa cyo hirya mu gitondo cyo hirya wazura umuhanda wakoragamo amagare gusa. Biriya bice byari bimeze nk'ibice bya Zabatsinda. Byageze nk'abatsinda ariko we abatsinda ya mbere n'ubundi ya kera. Ibyo kuko imihanda hariya uriya muhanda imihanda ariko zari imihanda gatoya kabaga Nyarutarama hariya bagana ku Gishushu kagenda kajya kuri Deciveri. Kuganda kari gari gatoya. Urumva rero iyo baza rero ukabona n'ibyo bavuga ko iyi saje bavuga ngo twari ntabyo twari dufite ntaki bagafata itegeko rya 2015 bikaza kugonga uwa 2001. Oya Demiri kiriya gihe 2001 ukuntu bubakaga nta muntu ngira ngo nanjye ibyo bintu ndumva ndabizi kuko ndibuka muri 2004 2005 gutyo muri za 2004 hari abantu twaratemberaga cyangwa se bamwe tunanareba uko abantu bubaka nta utarubakaga nk'iwabo. Ndibuka nk'aha hano mu murenge wa Kigali dutanze nka reference nk'aho iyo uri hano ku giti cy'inyoni hari wumva ngo ni za Norvège habaye umujyi ukomeye cyane umva ngo hubatswe neza. Kiriya gice kugeza muri za 2005 hari ahantu wabonaga hari ishyamba abantu wabonaga abantu batarahagera ku bwinshi cyane ku buryo nk'abahaguze nko muri za 2003 kwari ukugenda bakanubaka icyo gihe n'ibyangombwa ntibyanarushaga cyangwa iki wajyaga ku murenge niba warataga amafaranga niba ari ibihumbi bingahe ukabaruza aho hantu ufite hawe gusa cyangwa se
mugakora mitasiyo n'umuntu mwagize mwaguranye ubutaka. Icyo gihe rero unanarebye nyuma yaho ni nabwo baje kubarura ubutaka ngo turabwandika kuri inde, ariko mbere ndibuka ko bataga niba ari amafaranga nk'ibihumbi 5. Icyo gihe rero nta bintu nk'uko ibintu bimeze ngo uraka ibyangombwa ukurikijwe nuko quartier zabaga zimeze. Cyari kiri icyo gihe kwari ugushaka kugira ngo umujyi wenda waguke na quartier zitera imbere, nta bikabyo byari biriho nk'uko ubu ngubu wakubaka ngo barayisenya cyangwa baragira gute mbere ya za 2000 nko nka 2001 ho. Ibyo byo byari n'ibindi imyubakire ari imeze nk'uko yari imeze mbere ya za 90, kuko buriya ni kimwe no muri za 90 na kangahe. Kuriya rero numva kuvuga ngo nta cyangombwa bari bafite baba barenganyije abantu, kuko niko myubakire kiragiye mbona yari imeze. Oya ni rwa rwitwazo byo kugira ngo bambure abantu ibyabo, ibyo bitwaza bakirengagiza amategeko, ari ukibaza niba itegeko nibyo twatwibaza itegeko niba rije rigusanga aho rihagerera kugoka, cyangwa rigomba aho gutangira aho ngaho riyobora ibigiye kuza mbere yaho. Ubwo hajya ntekereza ko hajya hari inzu wabariraga ku ntoki. Ntekereza ko ngaho uhimukira wowe inzu zari zihari wazibariraga ku ntoki, ni nk'uko abantu bari batuye mu byaro. Umva zari inzu nkeya cyane kabisa, ubwo nta hantu hari mu buhinzi wasanga ari abaturage bihingira gutyo gusa bahavuka, zari nke cyane zari nke cyane. None se wubaka icyo gihe waje akakubwira ngo wikubaka? Icyo gihe nta wabuje kubaka, kuko n'umuyobozi w'umudugudu niwe icyo gihe wagusingiraga waguze icyo kibanza. Ndabyibuka. No kubaka icyo gihe mudugudu bwe wenda niwe nabwo nta n'ikindi yakwakaga, nta bindi ngo karakwaka amafaranga haragira gute, ahubwo mudugudu wayoboraga aho ngaho kubera ko nta n'abantu yari afite. Iyo yabonaga abantu baje yarishimaga ati ndabona abantu biyongereye. Kuri we yabaga ari ibyishimo kubera ko abonye abantu agiye kuyobora, ku buryo wumvaga rwose aguteye imbaraga ati rwose gira vuba wubake uze kandi uhita uza gutura aha ngaha, ureke kubaka ari inzu uzarekera aho ngaho gutyo gusa. Niko byari bimeze rega, nubwo babyirengagiza. Tutanze nk'ingero, imidugudu ibaho bishingiye ngo ku mubare w'amazu ahari, cyangwa se n'umubare w'abaturage ufite. Niyo mpamvu uzasanga umurenge wo mu mujyi cyangwa se umudugudu wo mu mujyi utangana n'umudugudu wo mu cyaro, kubera ko abantu baba batuye batandukanye. Icyo gihe rero ntago leta ishobora gufata amakosa, abo bategetsi nako iyo tuvuze ntago bashobora gufata amakosa ngo bayashyire ku baturage bubatse kugira ngo igihugu kigire abantu, kigire umujyi ukomeye. Noneho nibarangiza ngo mwakoze amakosa kuko mwubatse, kandi icyo gihe hari ubuyobozi, ahubwo wababaza aho bari barahungiye kugira ngo inzu ive ku nzu imwe iri ahantu zigere ku nzu 1000. ahubwo ari uburyo bw'inzube bw'ubusambo bari gukora, kuko iyo bakuze ahantu bo bashakira ibyaha. Nka kuriya abantu bagiye bubaka mu bibaya hasi bahamaze imyaka 90 n'iki ngo bubatse mu bishanga. Reba nyine nkaranya Rutarama, urabona winjira uturutse kuri muhanda ujya Kinyinya, urabona ko hariya hose barubatse kugera hasi mu mazi. Hari na sitasiyo ihuje rwose n'ama etaje menshi ari hasi mu mazi. Ariko bagira hirya Kangondo ya kabiri na Kangondo ya mbere bakavuga ngo iri mu gishanga, kandi yo ntari ihuriye na ya mazi bavuga, kandi yo ariyo iri ahantu harambutse hameze neza. Noneho nyuma yaho nibyo bwasakuje, ariko baramaze gusenyera mwita ngo bari mu bishanga. Ubu nibwo basuye igishushanyo mbona bakonya Rutarama nta gishanga gihari, kubera ko bamaze kuhabakura, bamaze kugera ku ntego yabo. Rero nuko Rutarama nta gishanga gihari. Ni bya bindi byo umwana w'intama n'icyarya ngo urabona ngo urantobera amazi ngo ubwo bugabo wihaye wawuzira. Ndati nagutoberaga ne naravuga ko n'ubu ndeba ndi kwibere. Ni bya bindi nyine ngo ukurusha imbaraga gutobera repfo. Urumva rero iyo bashaka ahantu urumva cyo bakeneye ari bitewe na bagira ubwite, wenda bagira ubwite b'igihugu cyangwa se abayobozi cyangwa se umushoramari runaka, babona hahandi hari inyungu y'amafaranga bashaka kuhakura, bashakira ibyaha. Kuko urabona nyine iriya Kangondo na Kibiraro bazishakiye ibyaha nyine ko ari mu kajagari. Ari mu kajagari. Arahandi
kandi bivuye hajya hakurya y'umuhanda kandi bababariye nyuma yacu ariko bo ubwose bari bamaze kwishyura amafaranga noneho wababaza ati kuki bariya mu bishyuze ntibutwishyure impamvu niye guhoya imishinga ngo ntabwo ari imwe urumva iri kuba dusobanuriye ngo imishinga ntabwo ari imwe none se umushinga wanyu n'uwabariya uratandukanye nese ntiyaje gukorera mu gihugu kimwe kubera igihugu kidashyiraho amabwiriza amwe mu iyo mishinga irengera abaturage ukibaza uburyo umutungo wawe waruhiye n'uriya nawe yaruhiye bashaka kwitandukanya ibintu n'ibyanjye nashatse nta nkunga yabigeze bantera noneho babonye aho bigeze bagiye kugirira impuhwe babona hari aho nigejeje noneho kugira zamuhe rero n'ubundi bagiye kunyicara nsubize hasi kuri zero niba narigeze kuri gatatu bavuga rw'ubudehe mu cyiciro cya gatatu ishobora no gufasha leta ariko ubu bagiye kunsubiza nyuma y'icyiciro cya mbere burya iyo bavuze ngo barakubakiye kuzutisha ubundi ariya mazu yo mu Busanza uriya umwavoka w'umujyi wa Kigali yaribeshye turi mu rubanza avuga ko ubundi ngo ziriya ari inkunga z'abatishoboye ngo bubakiye abaturage bajya Butarama ibyo rero kugeza turi mu rukiko turumirwa niko umwavoka w'umujyi wa Kigali yabivuze we niko yabyivugiye none se ko yabivuze kubera wenda turaza kugaruka kwaho kantu wenda reka duhite tugasimbuka tukitureho wenda tugeze kubwo rubanza niyo umwavoka w'umujyi wa Kigali yarivugiye kuba ari kubona akavuga ko zira zari inkunga zihuriye hehe babihuza gute izo nkunga z'abantu batishoboye bazihuza gute n'ingurane z'abantu bishoboye urumva nyine icyo gihe baramubajije ku kibazo kuri ya mwanzuro w'uzuze wa njyanama y'akarere ka Gasabo ko ari ukwiba ku buryo bw'igihugu rusange bamubajije se ko mu byo tubona ko hari amahirwe ku buryo bw'igihugu rusange ugiye kuba imfashanyo mu buhe rwego aravuga ati guharati igihugu rusange ahubwo ni uguca akajagari noneho ukareba akajagari n'igihugu rusange aho bihuri basanga ari ikibazo urumva niyo mpamvu niho yavuze rero ko Busanza kubera ko leta itugiriye impuhwe tuvanye mu kajagari igiye kudutuza mu Busanza tubuze ariya mazu ari mu Busanza ni amazu bari bagenda batishoboye nka bariya abaturage batuye mu kajagari urumva akirengagiza ko noneho inama yabaye ari inama yari yanzuye ko abaturage bagomba kwimurwa ku bw'inyungu rusange inyungu rusange noneho bakaba zivuyemo kariya kajagari ugasanga mbega ibyo bavuga ari ibintu none umuntu bavuga ko atishoboye afite inzu y'agaciro ka miliyoni 20, 30, 40, 50 ugasanga nyine nawe wagiye banabipfobya basanga zifite agaciro ka miliyoni 100 bahe miliyoni 30 urumva ni byose ariko bwa twabyakiriye gusa iyo umaze gukurikiza amategeko nyine bakayashyira mu bikorwa wenda hari ukundi byari kugenda ariko ni ikibazo gikomeye cyane iyo ubireba ukabona uko bimeze wibaza niba mu Rwanda haba amategeko cyangwa se niba ari amabwiriza yabo cyangwa se niba hari umuntu ubyuka agategeka ibyo yishakiye akabishyira mu bikorwa ni amahitamo narabyumvise ko ari amahitamo ubu mwaratsinzwe bavuga ko mwatsinzwe bavuga ko twatsinzwe niko nyine n'ubu twaratsinzwe ariko ntimwemera ko mwatsinzwe ntabwo kuko ureba n'ingingo wenda nigira amahirwe umwanzuro ugasohoka zaza tuwuganireho nawe urebe neza uko bimeze nta ngingo n'imwe idutsinda ahubwo ikidutsinda ikidutsinda ni ukuvuga ngo nibwirizwa ngo ncamanza ati ubutabera kuri bose ati ntabwo umuntu bamwe baba baragiye mu Busanza ngo abandi bahabwe amafaranga akirengagiza ko umutungo w'umuntu ari umutungo we ku giti cyiwe ni ntavogerwa niba barabyemeye kujyayo mu Busanza ni uburenganzira bwabo ariko nanjye niba uburenganzira ku mutungo wanjye njye gutura aho ushaka ntabwo ujya kumpatira kujya kuntuza hariya hameze nko muri gereza nkeneye kujya kwisaza ugatura aho ushaka kuko uri hano nagiye kuhatura hari ahandi wahagombye kuba waragiye gutura
hari ahandi wahagombye kuba waratuye. nagombye gutura Nyarutama kimwe nuko nagiye bakunze nyine kuhatura. N'ubundi narisanze mfite ahandi najya gutura niba atashakanye muri Nyarutama yabo nibampa ibyanjye ngiye gutura ahandi handere yabere umuryango wanjye. Kuko burya umubyeyi ugomba kumenya uburyo umuryango we agomba kuje, agomba kumenya abana. Yani na bya bindi nyine wahatuye waraturutse n'iwanyu wenda wavukiye ntiwatse umunani cyangwa uguri iwanyu ahubwo uravuga uti ye gutura mu mujyi wa Kigali ahangaha kuko mbona ariho ubuzima bwanjye numva bwishimiye. Hari urubura nishimiye. Tandukanye no gufata rero bakagutera guterura itungo ngo bagiye kuri kujya mu cyaro hariya. Natandukanye cyane. Abagire hariya kugusanga nko gufata ihene ukayivana mu kiraro ukajya kuyizirika aho ushaka. Abo niyo systeme bakoze. None ejo bundi basoma umwanzuro Jean Dodier nani uriya ufunze wundi ni Shikama Jean Dodier ndumva ari Shikama ni Jean Dodier ari Shikama ko we ngo yari ari mu bemeye ingurane ngo niyemera no kwimuka kandi mbere yari yarareze isavuga ati ninshaka nzasiga umutwe. Ari cyo bakoze. Ntabwo rero wenyine nibeshageze ko muri 10. Abigiye cyagize twese abantu baga abantu bose afite umutungo uri hejuru ya miliyoni 35. Ubu ariko bahamagaye bamaze gusenya haramaze kwagira amatongo. Nimwe bagiye baduha amakuru agiye barapamagaye. Ngo mujyi wa Kigali mujye ku buhuza n'umujyi wa Kigali kuganira kugurane. Ariko bitewe n'uko nabira ko twagiye mu buhuza mugafata ubusa. Kandi noneho twatiri mu bakeneye no gusomerwa gusa icyo gikeneye gusomerwa gusa. Ubu kababaza se ndaza guhura namwe ikibazo cyakiri mu bakeneye gusomerwa ndaza tuganire kuki. Ati batuganire kugena agaciro ryawe. Ono ndababwira ati ariko kuza kwanjye ndaza ari umunyamategeko wanjye umwunganizi wanjye kugira ngo niba ari ibijyanye n'amategeko agiye cyanyungane ngo hoya ntabwo tumushaka uze wenyine. Nibo rwego ahubwo bagiye bajyayo rero bagerayo niba wari ufite nka miliyoni 50 batawukata nka miliyoni 10. Batitaye wari ufite umunyamategeko hari umusaruro wavana mu mitungo yawe iki n'iki ngo kagaciro bakugeneye 2017 iyo mafaranga baguhereza kandi bakayakatamo bakayamuhasa ariko barayabahaye bashikama no kuvuga ngo babahaye amafaranga yabo shika amafaranga yabo urabona ko bagiye kumusinyishiriza muri gereza bamuhaye amafaranga hangaye buriya bari nko muri miliyoni 45. Iyo makuru ufite ubu we nta kibazo cyo kwirirwa burana amafaranga we yarayabonye umugore we azajya kuyagura ahandi ashaka. Yarayabonye ariko no mu rubanza ejo bundi mu mwanzuro basomye iremera ko abo bantu babahaye amafaranga hari abasomye nabo ngo bashikama Jean Dodier bavuga n'abandi bahaye amafaranga ko igurane yabo iri mu Busanza nizo mu Busanza. None mukaba mufite amakuru yuko hari mwabo bayahaye ariko ubwo bagiye bayabaha bimwe twayaga tuvuga kera mu Kingunyuri cyangwa Sarabwenge abandi no guca ku ruhande gutya ati wowe gutya sinya birangire. Ariko n'amadeni turafite. Amasezerano yabo turafite. Yabo nayo murayafite yuko bafashe amafaranga. Nayo turafite basinye n'umujyi wa Kigali. Urumva rero ibyo ni ibimenyetso urumva ejo bundi bajya gusoma uzi ko Franza bwari warapfundikiwe. Iyo bagiye gusoma uzi ko nta kindi kirenga ako kanya usibye kujurira. None kubera iki umujyi wa Kigali ugenda ukagira abantu bamwe ubuse ngwenda nk'urugero Shikama yari afite miliyoni 50. Itegeko ryavuga ko hejuru ya miliyoni 35 bagomba kumuha amafaranga. Bagomba guha amafaranga. Nkamwe kandi murazirengeje. None kubera iki mwebwe batayabaha barehaye bamwe. Urabona ngiye twe natwe baraduhamagaye. Ubwo buhuza bwabo turavuga no turabwe kujyana na mezi n'umuganizi wanjye. Niho bahise bavuza ati ni wowe dukeneye cyangwa dushyire mu nganizi. Ati rero umwunganizi wanjye nzamuhemba namwishyuriye nuko ahantu hose mwiyambaje agomba kuza kumfasha. Ati hoya ati reka tuzakurikiza batigire mu rubanza. Nuko byagiye ariko abo ngabo bose bagiye bemera gutyo bagiye babariza amafaranga hamwe bakabishyura. Ndumva hari icyizere kuva mufite na kopi yuko basinyiye ko babonye amafaranga mwese bahagombye kubajyana umujyi umwe
aho kugira ngo bagende ibyo ngibyo byerekana no gukora mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ntabwo ibyo ngibyo byaba ari byo dufite wenda reka tugire icyizere yuko finaroma n'ubundi bizarangiza mwese mubonye ingurane nk'uko mwagiye ubu uko musigaye wenda mugereranyije mukiri muri icyo kibazo mubona muri muratubutse. Muracyahari uko urabona hari itsinda ryacu ry'abantu 22 hari indi tsinda ry'abantu 75 hari abandi bageze muri 18 kandi rero hari n'abandi benshi barengeje 120 nabo basenyeje ubundi bataratanga ikirego ariko nabo bari gutanga ikirego. Urumva ko urubanza rukiri rwa rundi urubanza ruracyari rubisi ruracyari impuze nyinshi cyane ruracyari rwa rundi kabisa. Ntabwo turategereje kandi urumva ko n'ubundi haracyari na buriya bujurire n'ubwo ubona imyanzuro bari kwanga kuyisohora ariko na buriya urumva ko urubanza ruracyafite igihe kirekire kandi ntabwo tuzacogora buriya kugira ngo udakwambura ibyawe ugende gutyo gusa aba ari ikibazo niba guhana uburenganzira bwawe wenda mpaka kugera ku munota wa nyuma. Ariko umukire se nyuma yaho wenda basenye Kangondo ya mbere n'iya kabiri bamaze umukire yatangiye kubaka se yatangiye gushyira nk'ibikorwa bye iyo bakikise ko ahubwo ejo budari bwo bari bazanye abantu ngo babahe batagire bahinge ibishyimbo n'imyumbati bavuze ngo bahinge ibyafite idakora bijye hejuru. Rumva rubiha wakwibaza twaza basenya abantu kuri barabangaje barangije ntibavuze tugiye akabaze bakora ibyo kuba bashakaga ahubwo bagiye kuhahinga hareba uburyo abaturage ubundi buryo ibyo babakoresha ubundi ukibaza ise iki gihugu kimeze gite kugira ngo birukane abantu ahantu bagiye none bajye kubati muhahinge bavuga abantu bahinge ariko ngabavuze ko ibibanza by'abantu bari mu nkiko babaye ngaho babishinganisha ko ntawemere kwahinga cyangwa kugira gute ariko bya misozi yose barayitanze barahinga kuva Kibiraro ya mbere Kagondo zombi bose ejo umuyobozi w'akagari yagiye aratanga barahinga. Ubundi se nuza aho bagiye basenya za Kimicanga na za Endose na za hano noza Kiyovu cy'abakene ho bari simbona hari hakirimo ibibanza ntago bunindi bavuga ngo barahita bahubaka birangire wenda no kugira ngo ibyo bavuga bati nuko ubutaka ariko muri rusange ntago byo byahita biba. Niyo mpamvu niba koko ari igikorwa bakombye kubavuga bati tuhakorere ntago bagombye kwimura abantu huti kuriya niba badafite amafaranga yo kubishyura bagomba kujya baza bagafata nk'agace bagiye kubaka bakavuga bati aka gace tubahaye ingurane ikwiye reka tugasenya abandi gihe batarabona yo bishyura bakaba bagumya aho ngaho bakina rekipera inyungu zaho ngaho gutyo kugira ngo birukane abantu basigare kwirukana abantu hari hatunze abantu none ngo bagiye kwahinga ibishyimbo. Oya n'uburenganzira bwabo wenda kwibura abaturage ariko nibaze bakurikiza itegeko nibaze kuko kuza kunyima ukamba ibyo ngomba nta kibazo kindi bafite uba turaguranye umpaye ibyo nkeneye nanjye guhaye icyo ukeneye wahubaka utahubaka uburenganzira bwawe. Igiteye agahinda ni ukuza ugafata umutoni kumuvana mu bye ibyari bimubeshejeho ukajya kumwangaza kandi hahandi usenye nta n'icyo ugiye kuhakora muri icyo gihe. Urumva bavuga umuturage uteye agahinda abana uteye agahinda umukiriya abakecuru abasaza bose bari mu maganya bari mu marira y'ubuzima barimo ariko mu by'ukuri wajya kuhatembera ngo nawe uko ahantu hameze uno wahinze mu buhinzi bagize ahantu ho guhinga hari ibyo numvise niba rwara urwenya ari abanyamakuru ba hano babivuga ariko ubona bafite bazi nyine kuri politiki ya hano cyane abaturage bari ngo babimye amafaranga niba ngo bari bagiye kwigira Uganda bose no kugira ngo batajya Uganda ariko nabyo bagumye kubihajya umuturage agenda kubera iki ibyo nabyo bagumye kubirebaho none se ko badusengeye abagiye ntibangane ahubwo ngubu kuba baradusengeye mu buryo butagize amategeko mukamunabayeho nabi nibwo mwagombye kuba mwaragiye ahubwo nibwo twagomba kuba twaragiye ariko kubera uburyo dukunda igihugu cyacu ntabwo twagiye twavugiye mu gihugu tugomba turimo turakibabarira bari kutukirimo cyangwa bari mu baturage barashaka guhunga bashaka kugenda
rega hari n'umutegetsi wigeze abivuga ariko amwita umutegetsi icyo gihe bari bakoresheje inama hariya aravuga impamvu tubahaye amafaranga ngo mwahita muyajyana hakurya muri Kongo ngo niyo mpamvu rero tugomba kubakira amazu none se ujya gutekereza ibintu nk'ibyo kugutekereza wowe ubwawe neza kubera iki mwumva ko mwayajyana muri Kongo bararebye babona abatuye Kangondo ya mbere n'iya kabiri abenshi cyangwa se mwese mufitanye isano n'abari muri Kongo nicyo wenda bishatse kuvuga usibye n'ibyo ahubwo buryo umuntu atekereza ikimurimo buryo umuntu atekereza ikimurimo twe niko twaje tubifata nta mpamvu ujya gutekereza umuntu mu gihe nta kimumariye tumutunze tumenye uburyo abana biga muri Kongo ngewe logique ndi kubyumvamo nuko muri Kongo hari impunzi z'abanyarwanda bahungiyeyo hari imitwe ya FDL na za FRN n'abandi n'indi mitwe inyuranye buriya bararebye baravuga bati nibo n'abagore baba baje kubaka hano ni barumuna baba baje kubaka hano ni bene baba baje kubaka hano tuyabahaye bayohereza hariya buriya nicyo byari bishatse gusobanura niba uwo yarabibabwiye ko kubura sicyo cyaba gisobanuye abandi rwego nyine rwo gushaka kwangiriza gusiga icyasha abantu batuye aho ngaho kugira ngo ibintu byabo bifate ku ngufu urumva icyo babikoreraga n'icyo ntabwo abantu nyine batekereza ariko ugasanga imitekerereze nk'icuri kuko hari amagambo menshi banakoreshaga yo gupfobya abaturage ba hariya ugasanga arapfobya abana barwaye bwaki abagore babo bameze kazamu ngo basa nabi ntiboga ntibagira gute ariko se byari byo koko oya ni byo gupfobya nyine by'iki ariko se tugarutse ibintu dusubiriye ibindi yewe umujyi narawutembereye buri mujyi hano henshi ndatembera cyakora amarerezoma hari abarinze basenya nahumvaga gutya ntarashyika cyakora nigeze kubumva bwa mbere shikama buriya twigeze guhura ahantu twigeze guhurira kera ndabaze uruwa hehe twari duhuye gutya ati ngiye nturukaho bita Banyahe niho ntuye aho bikunda kwita za Banyahe iyo za Kangondo iyo ngiyo nkumva wenda ko ari ahantu kure ati ni kure y'umujyi ati ni inyuma ukurikije aho hantu n'agaciro k'amazu yari ahari uko nayumvise ku buryo ushobora kubonamo n'inzu ya miliyoni 20 ngiye kwinjira mu makaritsiye yo mu Rwanda hano reka tuza hano hafi ya Matewusi muri Matewusi imanukira gataze mu Gakinjiro agenda iyo karitsiye yo munsi y'Agakinjiro kose aze iyo karitsiye iri munsi yose y'umuhanda imanuka azagere ku musigiti wo mu Biryogo amanuka icyo gice azagihuze na Mpazi asubire aho bita muri Dobandi Nyabugogo si igice cyegereye umujyi wa Kigali neza mu mujyi ndani icyo kiri mu mujyi ndani kiriya gice wenda ntekereza ko maze igihe mu mujyi wa Kigali baragitembereye kiriya gice buriya niyo cyari kiza kurusha aho ngaho Kangondo Kangondo nyine niyo nakubwiye ko bashakiraga ibyo bakasebye ko bashaka nibyo kuko niba harimo amakadasitire ahagaze miliyoni 100 ugasanga hatuyemo abadogiteri hatuyemo iki ntabwo ni ya nzira yabo yo gupfobya ahantu kujya kubera uburyo bashakaga kandi bashaka kuhatwarira ubuntu niba bashakiraga ibyaha bashakira uburyo bapfobya ngewe si nk'iyo Gitega nk'urugero ntago simpamya yuko wenda ushobora kugira kadasitire iri mu rwego rwa miliyoni 100 nkurikije amazu ngenda mabone Gitega bavuga ko ari karitsiye yubatswe kera ku bwa Kayibanda hari ngo kuko presidence yabaga ari haruguru mu mujyi batangira iyo yubatse none mu bintu bigaragara ko utanabona n'ahantu ugenda ucisha imihanda nkuko kandi n'ahantu ku musozi hamanutse wenda koko habaho ibintu by'ibiza cyangwa se byatera ibibazo hari niho haba hambere ariko nta kintu haraba mu iyo myaka imaze guhera kera kuko bwa Kayibanda niba ko harubatswe icyo gihe nono turi kure aho gace ka Gitega twizira hano Nyabugogo turebe aka gace kari hejuru ya Nyabugogo uri muri gare utunze umugongo umujyi urebe kira gice kiri hejuru kari agasozi utunze umugongo gare mu mujyi mbega ureba hakurya uri muri gare Nyabugogo wongera urebe hakurya gace ko kegera ku gisozi wo mutsi gishanga ukuntu hari ahantu hameze n'inzu zigiye zihari kandi ukabona hariho ahantu hagaragara mu mujyi rwagati ku mugano ukireba ukavuga uti
iyo niyo karitsiye yaribabaje cyane kurusha izo karitsiye tuvuga. Na Kimisagara nayo urebye yari aho ugenda ukareba ukavuga uti aha hantu ntago gutya uko hameze gutya, ntago wavuga ko ari niwo wasanga ari muri high risk, niho ko hazabaho ibibazo by'ibiza birengeje kurusha uko wabona uwo murambi waho ngaho Banyahe cyangwa se Kangondo, maze ukita Kangondo ngo ni Banyahe cyangwa se, ariko naho ngaho ugiye kureba presentation yaho ngaho naho wavuga ko naho hari ikibazo, ariko ntago ikibazo cyaho ngaho cyakemutse wenda cyangwa babirebe. Nibyo twavuze rero nahariya tuvuga tuti iyo uri kumanuka aho bakunze kwita muri Dobandi, nayo urebyemo ntago wavuga ngo ni ahantu harengeje cyangwa ziki, ariko ukuntu bagenda bubaka nkariya Nyabugogo ubona ko bagera bavuga bati agakaritsiye nk'aka ngaka reka tugurire umuntu yavamo ukabona bagiye kubakamo inzu nziza gutyo. Nahariya niko byagomba kugenda, ushaka kugurisha akagira. Hari n'uwari kuvuga ati mfite ubutaka bwa metero kare 600 ndagurisha metero kare 300 bazubake neza, 300 zisigaye yandi ngurije metero kare 600 nanjye nubaka inzu nk'iyampaye nkiriya, none bose bagatura aho ngaho. Ntabwo uzafata abantu uko ari abakene ngo uzabakura mu mujyi, umburyo umukirava mu mukene. Abo ya bose ntabwo bavutse ari abakire, bose benshi bavukiye muri za Nyakatsi barakura bagera aho bageze. Urumva rero umuturage bahariya burya yuje ukamubarira ukamuha ibijyanye n'imitungo ye, buryo abazamutse mu ntera burya abafite benshi agiye gufasha bari inyuma yiwe. Urumva bitandukanye n'ibyo bakoze kuvuga hari urwego wari ugezemo ariko barakwishe n'ubagusubije nyuma ya zero. Ni ukuvuga ngo n'abandi bari bagucungiye, uburyo buri wese aba afite umuntu umukeneye. Hari ikintu bajya bose bari bagukeneye nabo barapfuye, nabo basubiye hasi. Hari ikintu tujya dutekereza wenda nkatwe umuntu yarebye kure, kuko kubona muri iki gihugu abantu bajya umugambi bakawuhuza bangana kuriya, no kuba mwarabashije wenda guhangana cyangwa kumvikanisha ikibazo cyanyu guhera harya ni 2016 2016 kugeza iyi saha mwese muhuza umugambi mwumva ibintu kimwe. Ntekereza ko ari nacyo cyane atuma wenda n'ubutegetsi butinya butaba abantu ni ngombwa ho kugira ngo bajye hano tubasha kubajera, cyangwa se n'ibintu agenda gutya banave hariya cyangwa batatanye, cyangwa se bakanareba uko guhuza umugambi. Ugasanga wenda no mu matora bavuga ati abantu ntago badushyigikira cyane bigenda gutya bitewe nuko babona ati none niba abantu bimeze gutya, ugasanga none wa mwuka ugumye uzamuka ati nitunabana amafaranga bazayomotsa bajye kuyashingisha imitwe muri Kongo cyangwa bazayatera inkunga n'ibindi. Gusa ariko uwo muntu wavuze ibyo ngibyo nawe mugaye, niba ko ibyo bintu yarabivuze ntago ibyo bintu bikwiye, kuko ibyo ngibyo kuvuga ngo uzakenesha abanyarwanda kugira ngo batazazamuka bakazagira ikintu bageraho, ntago ibyo ngibyo ari byo birashoboka. None se ngubu ntawe ushobora gutera iriya mitwe inkunga ari umucuruzi muri Mateus afite amamiliyari n'amamiliyari. None se burya rero kwize burya abaturage hari aho turegana cyane. Burya iriya mitwe ntabwo umuturage yajya mu ntabwo umuturage ni politike. Burya umuturage ikiba kimushishikaje ni ubuzima bw'umuryango we. Guhiga rebe abana be uburyo bakwiga, uburyo barya, uburyo batera imbere. Nta muturage ushaka gutekereza ibya politiki byabo ngaba barize. Buryo umuntu wije muri politike wagura amasaka atekereza n'icyo kibazo, kubera ko afite n'ikibazo afitanye n'ubuyobozi bwese ba muri icyo gihe. Ntabwo uri umuturage ubyuka ajya kwihigira, ujya kwishakira uturaka, ujya kugira gute, azafata n'igihe cyo guta wagiye muri iyo mitwe gufasha izo azifasha icyo afite icyahuko. Kuko baraguhaye amafaranga n'ubundi uzagenda nawe uyagure ahandi hantu ho kongera ube, ni nko kuguranira ariko ugaturaho wowe wumva ushaka nakugirira akamaro. Barayaguhereza ugenda ushaka ahandi ugura utuze umuryango wawe. Icyo gihe abana baba bakeneye kwiga, ugati imbere bari z'abana bakeneye kurya, usangira amafaranga baguhaye. Usibye nyine ko wenda ushobora kugira amahirwe ugatura ahagutse aho wari utuye, ariko mu by'ukuri ubundi bisigara muri wa muryango n'ubundi. Utekereza ati harimo minerivare z'abana, abana bagomba kurya, abana hari urwego tugomba kuvamo nk'umuryango ugiye tukagera mu rundi rwego. Ntabwo wavuga ati amafaranga bampaye ugize amahirwe uteye agatambwe muri kandi
ngo ujye kuhakoresha ibindi bitari muri gahunda zawe utanatekereza biragoye buryo umunyarwanda w'umuhinzi wo hasi utekereza politiki se n'ibangane ariyo bavuga bavuga ngo kogesha uwibye nyine uriya zamuro ryaturutse buryo umunyarwanda uje wese aramuyoboka kuko nta kindi kiba kimureba gutyo birumvikana ariko ugize amahirwe uri umuyobozi mwiza ukamuha uburenganzira bakisanzura ukamwigisha guteza no kugira gute ahubwo turage n'ubundi azakunda bwa buyobozi ariko ntabwo uzambwira mu muturage ngo hariya abigoye neza kugira ngo uzabyumve biragoye nuko kwa kundi wo kwiyangisha abaturage nyine baravuga ngo kwangisha ubutegetsi abaturage ariko ntabwo abaturage burya bahanga ubutegetsi bakorera neza cyane cyane ko iyo burya umuturage ashyiraho umuyobozi kugira ngo amukorere iyo amukoreye nabi nyine aramwanga kuko kumwanga niko akunda avuga ati mfite ububasha ndagukuraho waba warishyizeho nyine bikagorana tuganiye ku musozo nanjye kukubaza nti muzajurira nimumara kujurira mushobora kongera bakavuga bati ubujurire bwanyu nta gaciro kuko n'ubundi muvuga muti n'ubundi ni ukwamburwa ibyacu ariko icyo si nkikubajije keretse ushatse kugisubiza reka niba udashaka kugisubiza cyangwa ushaka kugisubiza twagana ku musozo turacyarindiriye ziriya ntuze uriya mwanzuro mu gihe n'umuntu ari gutekereza abona iminsi 30 ari iminsi mikeya kandi n'ubuzima badushyizemo n'ubuzima bugoye ari byo byinshi bizavuna abantu benshi nyine wenda aricyo banashakaga ariko turacyateze buryo uko bukeye siko bwira turacyarindiriye gatoya ibindi byose bizajya tuzabivugana gusa gushimira kuba tukora kino kiganiro nk'abanyepolitike nyine wenda namureba aho biva n'aho bigana gusa urabona ko nyine ntabwo biri heza kandi nta kahora gahanze nta n'imvura idahita ntabwo ntagahora gahanze burya haguma mu buzima iyo bakora byose nyine nk'uko bavuze ati n'abagitaho n'icyenda baza tubasubizwa ibyabo ntabwo bimara imyaka 100 byanze bikunze n'abuzukuru bashobora kubikurikirana ubwo n'abakurikirana igitabo n'icyenda benshi baje n'abuzukuru bagiye babikurikirana icyo gihe cya 5 n'icyenda byo ni kera ntabwo abantu abenshi bari baranasaje ariko hari abazaga bati ahantu hari aha iwacu hari ahacu niyo mpamvu burya ibyo tubivuza ahanini kugira ngo tujye dukangurira abantu gukurikiza icyo bita itegeko kugira ngo ibintu bitazahora biba uruzurungutane cyangwa se inzika nikurikirana kuko niba uko ibyo bintu byarabaye abantu bakaza akavuga ati ahantu hari iwacu bikagira gute n'ubundi n'umwana uri kureba ibyo ngibyo arareba ati hano hantu bari kuturenganya cyakora bikurikije amategeko sava ariko nibidakurikiza amategeko byanze bikunze abantu bazahora bari mu karengane babone ko ari akarengane nibyo tuvuga tuti na ryari burya ibintu bikibakira iby'umuntu mu gihe cyose byanyuze mu buryo butakurikije amategeko nuko rero reka ngushimire murakoze cyane Imana ibahe umugisha sawa mukomere mukomere namwe iyo rero akaba ari umusaza uhariya ikangondo twaganiraga ariko akaba ari umwe mu bategereje ati tugomba kuzabona ingurane yacu uko yagenwe cyangwa se igenwa n'amategeko nta kutwiba nicyo kintu cya mbere tugomba gukurikirana mpaka aho kugira ngo bagende bahumwe ejo bahundi gutyo ati ibintu ntabwo tubyemeye baduhe ingurane yacu ikwiriye kandi nabyo ni inama turangirijeho kandi inama rwose nziza cyane vrema dutanze nk'urugero hariya umusaza ati cyangwa se baba ari abantu bakuze nyine nanjye ariko narabibonye ikintu ndibuka ahantu narindi hari umuntu waje yari yarahunze icyo gihe kera atanikira kandi uko bajyaga banavuga turi iyi mirima guri araza aravuga ati baramushubije ugiye baramuhereza gutyo kandi iyo mirima abonaga yarabaye iy'abandi yo ngo na bene wabo bari baranasigaye iyo ngiyo ntibanasunutsaga n'utuzuru yari yafashwe n'abandi ariko yayifashe ku mutima mwiza kubera iki ni ibintu bitarafashwe mu buryo bwemewe n'amategeko ngo ikintu cy'umuntu burya muri rusange gihora ari icy'umuntu mu gihe cyose byabaye mu buryo bunyuranyije n'amategeko nibi ngibi rero ni inama tuba turi kugira abantu nibiba mu buryo bunyuranyije n'amategeko hari uzaba ari kwihemukira ushobora kubikora mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera ko wenda kuko numvise ko umucamanza ngo avuga ngo ashingiye ngo kwibwiriza iri niri
ibwiriza iri n'iri burya habanza amabwiriza, amategeko, itegeko nshinga, amategeko mpuzamahanga. Noneho rero bino bintu bigiye ingaruka byazagira bishingiye ku ibwiriza, ushobora kugenda ukumva ko washoye business warunze mwamazu wagize gute, ejo bundi ubutegetsi bugahinduka butari bwumva ibibazo byabindi, cyangwa se abana babariya bari ejo bundi ukazasanga nibo bayobora, nabo bakazana andi mabwiriza, ndetse ya mabwiriza bakanayagira hakabaho n'itegeko bikanatorerwa bikagira gute, abarenganye bose bati gutya. Doraho ingaruka ahantu haza ingaruka nyuma y'ibiba byarakozwe. Nuko rero reka mbashimire, nshimire n'uyu musaza dukoranye ikiganiro. Imana ikomeze imurinde kandi nawe kurinde aho uri hose. Dukomeze dukore subscribe, like ndetse na share, ndetse n'ubufasha ubwo ari bwo bwose muri urugamba turi kurwana rwo kugira ngo tubashe kugira icyo twageraho twese. Imana ibarinde. Ni Mwizerwa Silva, Perezida PS Mbera kuri Kigali mu Rwanda. Ikiganiro tubabwira tuti nakagaruka.